ya Paris Saint-Germain mu kanya gato ya cyane bagiye kuba besana mu mitwe Renape yanasohotse Renape uzamaze kujya hanze wiri yaragiye ndiza ninde kubana neza wiri Evode kubana neza baragiye mu giye avuga ati rero cyane kubana Aje mu giye avuga tereka ari mu giye mu giye akura bakavuga tereka ngo izina byase zakubera impamba Byaramusonitse Kunone se Kubana neza rero reka dufashe tubera inapsi ari tetaje gura na club imwe muzo yakiniye iyamuhaye debit bwa mbere muri carrière type Paris Saint-Germain ku myaka 17 yamwakiriye ari umusore avuye muri Barcelona B atarakina na Barcelona ya mbere yiramwizera Umutoza ndamwibuka wamuzanye ni Luis Fernandez. Yego yabivuzeho muri interview ndende. Yamuvuze yego Luis Fernandez. Yego Luis Fernandez yamugarutse. Umutoza mu Faransa giye nibuka n'amaso yangiye. Umwe watoza babajeni. Nyuma ya Arsène Wenger. Nyuma ya Arsène Wenger. Ntumbwire ba Aimé Jacquet n'abatoza ba National bajye bagira iki ari ku mutoza w'ijisho. Iri ngirido. Warebaga ijisho tara. Yamushimiye cyane muri interview Luis Fernandez. Yazanye atatanye umuvanye muri Paris yazana Ronaldinho n'abantu batazi Ronaldinho Rege cyo giye Michael Yo byose se tabigarutseho ko yabaye na Ronaldinho Nge bana mwibuka rege cyo n'abajejo ko cyane ibyo Paris Saint-Germain karabije twarirebaga muri munsi munsi Yejeje nyuma munsi ku munsi Luis Fernandez kandi atunze Paris Saint-Germain yizo komera 9495 yaba Bernard Lama yaba uyu mutoza w'utoro za Cameroon Paul Rogen mu defenseur central mwiza cyane yari yabarayi Nikoranere kazamuka ni Luis Fernandez no muntu wabonye nikoranere. Kuranere tavuga ko igice cya carrière ye. Uyu muzi uyu atazibagira ubwo. Ubwo twa David Ginoha ndabiyuka ya Paris Saint-Germain. Fernandez uramunye butije. Yamugamye yamukomojeho. Acyate se mu ijambo cyandi mwimi. Hago harimo nigana nayo n'umuntu umugabo muri iminsi. Ndina Afrika tuzagari ko tumaze kumva umwana w'umwe ari teta. Hanyuma turebe uko yiteguye Paris Saint-Germain tureba n'izira ina pese zimaze kujya hanze. Taramu ari teta. Kamu ijambo uramutse ugiye mu Ariteta na wazashituka waryiye. Obe hari mu rwose. Well, no big news obviously we have a training session this afternoon we have to review. Namakuru adasanzwe hari twakoze imyitozo ku mugoroba ariko nabakinnyi bakiya mu byukuri twakiriye barafite ibibazo by'imvune umyitozo nibo bahagarutse nta bindi bidasanzwe. Yego nibyo numukino wacu wa mbere wa Champions League tugiye gukinira mu rugo navuga ko dutewe amatsiko nabyo no kuza kuyibamo ikindi navuga ko na majoro mu byukuri tuba dukeneye kuba ngo tugire ubunararibonye bwayo duhanganye n'amakipe adasanzwe navuga ko tubyiteguriye ibihe byo kuba muri Paris Saint-Germain nk'umukinnyi mu byukuri navuga ko bwari ubwa mbere ingira ubunararibonye nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga byari ibihe bidasanzwe mu byukuri ndavuga ko buri munota wose namaze hariya nawukunze kandi naryohewe nawo cyane navuga ko ndu munyamugisha kandi mishimira cyane kuba narabaye muri la kipe hamwe na Luis Fernandez kuko navuga ko ari umwe mu banyizereyemo ubwo nari muto mfite imyaka 17-18 cyo giye ntangira gukina nk'uwabigize umwuga navuga ko nahawe urubuga rugaye ndetse nkanasangizwa ubunararibonye ubwo muri ikipe n'uyu mujyi wose ukungana navuga ko aya ni umwe mu mijyi myiza mu byukuri iri ku mugabane w'u Burayi n'ubunararibonye nshimira kandi buzagumana nanjye igihe cyose aho twari turi kumwe icyo gihe twakinanaga navuga ko fashije ikintu kinini mukundema mukuba umukinnyi mu byukuri nifuzaga kuba we ndetse bakanamfasha ku mutoza ndi we uyu munsi navuga ko rero ari ibihe mu byukuri ingenzi buri kantu ku kandi mu gice cya kariyeri yanjye umwumvise neza nta byinshi ku mukino yavuze yivugiye mu bantu na Paris Saint-Germain. Ndiye agarutseho ni by'abakinnyi bagarutse no kubiteguye uyu mukino. Agaruka kuri Carafiori na Ben White nabyo kubyimvune ya Carafiori bakoshaka kubihari nabyo bikura mu nzira bavuga ko bidakaze. Gusa ni ikiganiro bona abanyamakuru bamushote cyane bamubaza ku cyatekereza kuri Paris Saint-Germain kucyo yibukiraho. Yafashe umwanya munini nayo yarayishimira uwo mutoza wavugaga Fernandez. Yagarutse kuri Ronaldinho gahuco barabanye aramwireye equipe
no umukinyi ugiye guhura yahoze ari umukinyi agiye n'umutozo ugiye guhura n'ikipe ye yego ikindi na Luis Enrique nuko nayo twa rudufite wende iyo sagaye na Dembele ariko nayo yagarutse nayo kuri Arteta ko barabanye muri Barcelona ari umwana Arteta barabanye aramuzi nawe yamugarutse nk'umukinyi yabona wakoze wirwanyo kugira ngo agire kariyeri nziza ndetse n'umutoza abona ko ari umwe mu batoza bizaba ari kuri iminsi muri iminsi kuko yanavuze ko ekipe irimo gutoza ari imwe mu ikipe nziza kumugane burayi none akayubahera kari mu makipe meza none kwisunga ubu ishobora kuba yanakena neza idafite baro dushiraho line up turebe dore kuri Arsenal turebe ko mutoza bigenje se hari cyo twakwitegamo David Raya mwizamu Timber kuri ano gihuburyo sareba mutima defense na Gabriel Magaireshi Karafiori kuri ano gimoso Dikranesa na Partey hagati mu kigana ndetse na Leandro Trossard hanyuma impande zabo Kai Havertz araza kuba ryataka impande Martinelli na Bukayo Saka nta kintu nahinduye ko bari bakinye match ebyiri seheruka muri yaba Tottenham Hotspur nta kintu nahinduye yaba ekipe yakinye na muri weekend na Leicester City nta kintu mutoza ahinduye nta bisubizo byinshi yaranafite byo guhindura kuko twanabonye ko guhindagura nka defense yamaze kuba stable Benoiti ntiyarahari bena n'icyo umuntu bari yari kuvuga ati baraza kuza subire mu mwanya wa Timber oya nti rwose nta kintu nahindiye kuvuga ngo ugibuze bakinye imikino ingaheruka ibiri heruka ni bamwe Leicester City na Tottenham imbere bari bategereje kureba se ashobora gufata umwanzuro akavuga ati reka ntangize Merino yagarutse cyangwa bati giyamaze nahere kuri bench ari kuri bench wenda araza kumugenera iminota kugira ngo niyereke n'abafana bo mu rugo yego kuri match ya mbere yambaye jezi z'ikipe ya Arsenal ari kuri bande tuje meri ari meri no nguri yera hari yakoze abasimbura ni Neto ni Porter ni Kibio ni Kacuri uyu Kacuri mwabantu mwitonde tukamaridini ariko nizera ari tujye duka Robinson Lewis Carey Merino Jorginho Nwaneri Sterling Uzas Battery oye deji. Uri akacuri nuko akaza cyangwa nize narikaza. Uri ya muntu witwa Maridini kacuri. Aracurika bro. Na waganisha gakaza. Akabumbu. Akabumba aragacurika. Uyu ngo ahubwo zima batakibanzamo. Ubu ni ako ngiye kuba yamaze kugira ngo tuba defense ari. Kacuri. Kacuri. Kacuri aracurika ngo. Kacuri bote akacuri. Ni numusore. Kacuri acurika ikibuga. Maridini kacuri. Ubiri. Chachi foto ya mama y'umugero na abantu b'umuntu kacuri mu myaka 3 iri imbere maramutangira kuvuga ngo sari bana kibazo ngo magare cyatu wagenda kacuri kacuri akajya wicirika kacuri azaje curika kibuga na baba hari umwe atakuza mucaho za mucurika uyu mune twa kacuri Maridini gera ati nyizina mugane wajya kwata ku mune twa kacuri kiye Maridini wa muti wa gucurika umuntu witwa kacuri Maridini umuntu mubi cyane so gora ni Tommy yasufite ni na tenu fite hamstring ndetse na Zinchenko bafite calf abandigira ngo ni yamvu n'abantu amaze kumenyera ya Martin Odegaard niyo mazina mu byukuri umuntu yavuga ko dafite kacuri yabonetse ture ku ntungo za kuba uboze uramuvandimwe nawe se yagucuritse ntabwo se ya no mubi cyane kacuri hanyuma sawa rebe ukoko umwana nyaka 10 ningahe ibukunangana rebe isura ndabona narumaga muri kumwe rumaga junior afuka tubuntu rage match ya Brighton kacuri yaramubonye nako mwamurebye rumaga se azamuvuga rwo muzamukuru muvugo rero azavuga igisigo azavuga ati ncakira igisigo cya kacuri ku muntu ariko tubusoze uvande mwere baradukurikiye rebe uyu rebe isura y'akazi hari rebe ikiganza wagira ngo ikiganza cyo wagira muri kimwe cyanuza wagira muri cyane wandi muri basket itwana ko ndi nimero ya mbere ku isi muri basket wa undi James King rebe ikiganza rebe utakureba umukuguru rebe ikirenge ariko rebe usuka tareba gacuri yanze kumureba gacuri azagucuri ndamuzi reka twigendere tujye kuri tube turetse gacuri ngenda mwizeye kandi ndamutegeka kuko ni izina rya Maridini naze za Rubani hazibona abakinnyi dore ngi Paris Saint-Germain Donnarumma Paco Marquinhos Hakimi Nuno Mendes Joao Ferreira Neves Itinya Zaire Emery King Anli Desire ndetse na Barcola ingiyi imbere ya Arsenal twabonye ipanze ari nka piramide ndavuga piramide yandi y'umusozi ariko ntabwo mvuga iyo mu kibuga urabona iyi kipe mbona ipanze nka nzove byakunda dewu iraca imbere y'iri Arsenal ipanze kuriya si bon biraza kuza kugorana sinzi neza ku buryo iki kipe ya Paris Saint-Germain yaza gukoresha kuko
wendetse umwana yitwa Bradley Barikora muri iminsi yerekanye ko afite skills na no kugaragara ku Magrahand evo bibitse ko mere assist bibitse ko Paris Saint-Germain ifite mere bite ikajyana mere assist he ntuza nuza honevis simuki kimaze gutanga pass nyinshi ziva mu bitego muri ligue A yose ibyo bitabaye nibyo cyabaye igitangaje Paris Saint-Germain so kuri individual bafite umukinyi nka Bradley Barikora ku ruhande rw'ibumoso umukinyi wa nabonye ko no ku Magrahand evo ndibuka nka match ya FC Barcelona sezishize no muri rari match de match kama kona kari umukinyi ya ubona ko ari umukinyi noneho kongera no Mendes ubona ko nabameze neza muri no miss ni uruhande rw'ibumoso rushwa kuza kuba rwateza ibibazo kipe ya Arsenal mu gihe babadahagaze neza so iburyo rero nitse ko ruhande rurinzwe na nunza na team a timberi eh afite akazi iyo ndeje timberi mbona ndiye nako mbona mbona timbe gusa eh ubona mwana nde Philippe Ram ni uriya muntu ni igiteranyo cy'abara bose bagasiba ni Philippe Ram ni suri sanyore ni Liliane Thuram ni zara zipirikweta ni Kyle Walker ni Kafu Daniel Alves Carvajali wahita bava mu timbe kiza nuko ari gikizagira kureka ko naba Damian nabo arabakina Damian nuhe akinyo yeto ari imbyi kari nevas koman so jana avuga ko imbaraga za Paris Saint-Germain zibona cyane kuri Gute ibumoso rwandira rwa rugo ibumoso rushobora kuba rwateza ibaze ikipe ya Arsenal mu gihe bataba bahagaze bwuma ubwo twahitegeje kureba ninde ari buze kuza gukoresha mu mwanya wa Ousmane Dembélé bazanye Désiré Doué sore bavanye muri Désiré président gicumbi da muri stade cyave muri Rennes nawe stade kwa nuza kwa Karimwendo yavuye muri Rennes yo mwana ba byasanga hama equipe mane nashaka kumurwana harimo neza Bayern ariko biza kurangira isemo kujya muri equipe ya Paris Saint-Germain so Mediane ya Paris Saint-Germain wa Onevies Vitinha Zaire Meri Bonari Naneyo kugira ngo bikorohere ngo mane igitekerezo cyawe rugeze numva isaha yarigeze nange kuko anga hageze ngewe ni ngiye uri muri byuma Iji ni yindi saha yo kuyubaka wiyagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye ni kuri 49.7